hari inama yaherutse yavuze ngo mwarimu bamwongeje ngo 10%, iyo nama ya leta yaherutse, ariko ndagira ngo nkuko uri hafi kandi ugenda ubireba, mwarimu amerewe ate iryo 10%, rizamwongerera iki? Ese rizahindura uko bamwitaga gakweto abo umuntu muzima? Urakoze kumbaza ikibazo. Ubuzima bwa mwarimu muri rusange, sinagarukira ku buzima bwa mwarimu gusa, kuko ubuzima bwa mwarimu buragenda bukagera ku kibazo kijyanye n'uburezi muri rusange bw'igihugu cyacu, bikagenda bikagera ku kibazo cy'ubukungu bw'igihugu cyacu ejo hazaza. Ubuzima bwa mwarimu, nibyo mwarimu mu minsi yashize hatangajwe ko umushahara wongerewe ubuho 100%. Ntabwo ari ikintu umuntu yagaya, ni ikintu umuntu yashima, ahubwo akavuga ko bidahagije. Kuko ndagira ngo dufate urugero, niba mwarimu ahembwa 40,000, ni ukuvuga ko umushahara wiyongereye 44,000, muri iki gihugu ubuzima bwacu burahenda, muri iki gihugu ubuzima bwacu mu gihugu cyacu burahenda, kurya 44,000 mu by'ukuri ntacyo bushobora kumarira umwarimu. Ndajya ngo nkubwire muri iyi nzu mbamo, nta nubwo nshobora guhasha 40,000 ku cyumweru. Imwe mu miti leta yagerageje gutanga ni ugushyiraho icyo bise mwarimu sako, ni ukuvuga ni banki bashyiramo abarimu, abarimu bakajya akaba ari imishahara yabica, bakaba bashobora no gufatamo inguzanyo. Ariko rero twese turabizi banki ikuguriza ikurikije ayo winjiza. Niba rero umwarimu yinjiza 44,000, leta ikavuga ati twe turubaka amazu y'amacumbi aciriritse ya 30,000,000, ubwo se wumva mwarimu iyo nzu ashobora kuzayigondera? Ntabwo bishoboka. Ntabwo n'ibyo 44,000 no gukodesha ubwabyo, cyane ndavuga nk'ababa mu mujyi kenshi usanga bagomba gukodesha, ntabwo uriya mushahara uvuye mu bukode. Leta ikavuga ati mwarimu rero shaka inguzanyo muri iyo sako, hanyuma ukora umushinga ubyara inyungu. Usanga rero ababikoze, nibyo hari ababyitabiriye, usanga ababikoze bashyira imbaraga nyinshi muri wa mushinga wabo, kuko iyo watse banki amafaranga urabizi Gaspar, uyisubiza n'inyungu. Kugira ngo rero uzashobore kubona uko wishyura, wishyura n'inyungu, birasaba ko wa mushinga wukurikirana bugufi kugira ngo utazahomba. Ibyo rero mwarimu ashyize imbaraga muri wa mushinga we, niho usanga nta mwanya afite wo guha uburezi. Turabizi abarimu bafata igihe kinini cyo kwigisha, kuko agira igihe cyo gutanga amasomo mu ishuri, agataha akajya gukosora umukoro yatanze, agategura amasomo. Urumva icyo gihe nta mwanya bagifitiye iyo yafashe umwenda wa banki, abagomba gukurikirana wa mushinga we. Ugasanga rero rya reme ry'uburezi naryo rirahaguye, kubera ko umwanya munini awushyira mu kurwana no kubona amafaranga yo kwishyura banki. Icyo gihe ngo bajya no kwigisha hanze bagafata ibiraka bakagira bate. Nsesa, mu Rwanda dufite ikibazo gikabije cy'ubusumbane mu bintu by'imishahara y'abakozi ba leta. Hagombye kubaho, nibyo usanga ndibuka Perezida Kagame yageze kuvuga ati abarimu kubera ko ari benshi tubambye umushahara wo hejuru bije ntiyaboneka. Nibyo koko, ariko hagombye kubaho uburyo bwo kureba uburyo hataba ubusumbane bukabije hagati y'imishahara. Rero uratekereza ko umufunksiyoneri muri minisiteri ahembwa 500,000, hanyuma mwarimu agahembwa 40,000? Ni ukuvuga mbese nk'umuntu ufite icyiciro cya universite, iyo agiye mu mwarimu bamuha amafaranga y'intica ntakize, ariko yajya gukorera leta bakamuha ibyo 200,000 ngayo, ibihumbi bingana kuriya. Urumva rero icyo kizatuma daboro nta muntu wifuza kujya mu bwarimu, kuko busuzuguritse bembwa amafaranga makeya, akifuza kujya mu gukora akandi kazi aho azabona amafaranga. Ariko habayeho baremu itarimo ubusumbane bukabije, icyo gihe bakagabanyizwa babahembwa ibya mirenge, iyo mishahara ikagabanywa ikagabanywa n'abandi. Ibyo bintu byashoboka haba ekilibre muri bije, nta kibazo twagira muri bije. Ikindi kibazo nakongeraho ku buzima bwa mwarimu ni uko ka gashahara gakeya ahabwa nako katazira igihe. Ubundi bahembwa hagati y'itariki ya 21 na 24, ariko bamwe barakubwira bati duheruka ayo kuri Noheli, abandi bakubwira bati hashize amezi abiri tudahembwa. Ati kandi kubera ko ari gake no kugira ngo dushobore kurangiza ukwezi aba ari ikibazo, noneho twaza tunatinze natwo tukaza tugwa mu muriro kubera ko yari yikopesheje. Yageze ate? Ntekereza ko leta yari igikwiye kujya ibareba bikabahembera no ku gihe, kugira ngo bashobore no kurwana no gupfundapfundikanya ako gashahara k'ubusabusa bahabwa. Ni ukuvuga ko imishahara yabo itinda rimwe na rimwe, ntibanayibone se bakirenza ukwezi?
ukwezi kumwe se abiri ndo kuva hashize nk'iminsi ibiri mbona message z'abarimu banyuranye hirya no hino mu turere tunyuranye bavuga bati none neza rera twishe ntago baraduhemba ukwezi kwa 12 ukwezi kwa mbere ntiturahembwa abandi batukwambere niko tutarahembwa urumva hari abafite ibirarane by'amezi abiri hari abafite ibirarane by'ukwezi ni ikibazo leta igomba kureba rero bivuze ngo irabongereye banabongere nyine ubwo busabusa ariko bona bubahe ku gihe mwarimu afite ikibazo kabisa mwarimu afite ikibazo gikomeye kandi igihe afite icyo kibazo ni ikibazo cy'uburezi bw'abana bacu ni ikibazo cy'iterambere ry'igihugu cyacu hejo hazaza hari ikindi kibazo usibye n'icyo kibazo cya mwarimu navuze ku kibazo sinshaka gutinda kubwira mwarimu gusa ko nagira ngo nerekane ikibazo cyose kiri mu burezi kuko niba ari ikibazo kimpangayishishije muri iyi minsi ni ikibazo cy'uburezi mu gihugu cyacu kuko kireme ryabwo cyane cyane kirema kire hari ikibazo uyu munsi hari gahunda nziza politike hari politike nziza y'igihugu cyashyizeho kuvuga ngo uburezi kuri bose iyo gahunda ni nziza niteza ko nta muntu umwe utayishimira ariko iyo gahunda itekerezwa ntabwo hatekerejwe gushyirwaho ibikorwa remezo bijyana n'uko jisoma abantu bose bagomba kwiga ibyo byabyaye iki byabyaye gucucika numva ko buri mwana wese aba agomba kujya mu ishuri ariko ajya mu ishuri ugasanga nta mashuri ahagije ahari ibyumba byo kwigiramo niho usanga umwarimu akubwira ati mfite abana 75 mu ishuri abana 75 ntabwo umwarimu ashobora kubigisha bavuga ati nibura twakabije twagize benshi 35 ni ukuvuga umva umwarimu umwe yigisha abana bagombye kwigishwa n'abarimu babiri hakaba politiki yo kuvuga ati donc nta mashuri ahari ahagije ubu hari byo kuvuga ngo abana bigire kuri za computer ni byiza rwose ni gahunda nziza ariko se twirengagije ko nta muntu ugiye gucacu cyafite ikibazo cy'umuriro nta muriro dufite ahantu hose izo kompiyuta abarimu bazi kuzigisha ni bazizi kuzikoresha ubwabo ni bangahe none se bazatanga ubumenyi badafite ntabwo bizashoboka hari ubwo bwo kubwira abana uwo mwarimu niba yigisha abana 75 hari gahunda yo kudasibya ntafite umwanya uhagije wo kwitaba kuri abo bana bose umwaka nurangira ba bana bose bazimuka uko byakabaye niyo mpamvu usanga uyu munsi dufite umwana urangiza primaire atazi kwandika izina rye atazi kubara akarangiza sogonderi adashobora kwandika ibaruwa isaba akazi mu rurimi urwo ari rwo rwose akarangiza university abenshi barakubwira batamadota narayaguze nta n'umwanya mfite ubu hari ibintu byateye mu Rwanda abantu bose bashaka kwiga university bakajyaho nimugoroba bakajyaho mu ma weekend ariko ndakubwira benshi hari abo nzi ntabwo biga pe uramubaza akakubwira ati nzashaka uzabinkorera nzashaka uzabigira n'abarimu batanga ubumenyi ubwabo harimo benshi badafite ubwo bumenyi nigeze kuvuga kare ku kibazo cy'amateka hari abantu batagize amahirwe yo kwiga kubera amateka y'igihugu cyacu noneho leta ishaka kubyoroshya iravuga ngo ishyiraho ibintu byiswe ngo kandida libre abantu bakajya kwiga ugasanga umuntu yiyandikishije muri universite wenda kubera iso n'izi imyaka afite ati sinzajya muri secondaire akiyandikisha muri universite kandi atereze secondaire cyangwa yaranayiza ko ntayirangize ugasanga afite igipapuro n'uwo muntu nyuma icyo gipapuro cya kaminuza twumvishe ko bahabwa mu buryo yaguze cyangwa ashatse umukorera akabona amanota ukazasanga agiye kwigisha none se uwo muntu bazamwigisha bazambwira ngo kubera ko afite diplome zo muri kaminuza najye kwigisha muri kaminuza uwo muntu urumva azatanga azaha ubuhe bumenyi abantu bo muri kaminuza uyu munsi hari ikibazo gihari muri gahunda zijyanye no kwigisha hagiye habamo impinduka nyinshi nabyo usanga ari ikintu abarimu bakunze kwinubira habaye impinduka nyinshi kuvana mu rurimi rumwe bakajyana mu rundi kutagira integanyanyigisho zuzuye uyu munsi usanga urubyiruko rw'u Rwanda uyu munsi ntabwo ruvuga ikinyarwanda cyuzuye ntiruvuga icyongereza cyuzuye ntiruvuga igifaransa cyuzuye ruvuga ururimi nakwita ko ni uruvange rw'indimi bavuga iyo wajira mwarimu urakubwa nyine ku kibazo gihari ni ukutagira ireme ry'ubuherezi rihagije kutagira ibitabo bigishiriza kureba nawe igitabo cyo mu kinyarwanda kizisigishirizwamo abanyarwanda kikajya kwandikirwa mu gihugu cy'ubuhindi kandi hano nyamara mu Rwanda hari amacapiro kikoherezwa mu gihugu cy'Ubuhinde kikazaza hose mu makosa gusa ariko Victoire tukiri kuri ibyo bitabo ejo bundi nabajije umuntu arambwira ati mu Rwanda ibintu byabaye mu burezi byabwishe cyane cyane turi kuri ibyo bitabo ni ibintu bazanyemo bya business byo gushaka amafaranga noneho umuministri ugiyeho umuntu akaza akamubwira ati nyishobora kubona ibitabo bigura makeye akagira gutya bagahimba ibitabo bagakubitaho ngaho undi mu ministeri ugiyeho bakazana ikindi gitabo n'indi porogaramu ati nange nabigura urumva kugura ibitabo nka miliyoni kuko abanyeshuri bakeneye ibitabo byinshi harimo amafaranga menshi cyane nibyo rero uravuga byo kubikoresha mu Buhinde na hehe buri muntu iyo abonye isoko aragenda akazana ibye undi nawe yabona isoko akazana ibye ugasanga ari uruvangitirane za mfashanyigisho
nta gahunda zifite mbese niyo mpamvu ngira ngo ibyo byose bibaho umuntu amenye kwandika ntamenye gusoma ntamenye rurimi Victoire nibyo uburezi bwahindutse ubucuruzi noneho bitambamira ya gahunda nziza yari hari yo gutanga uburezi kuri bose uvuze ibyo nibuka inkuru nigeze kumva icyo gihe ibyo bitabo niyo bijose ngogeze ngo bigera ku bantu umuntu ibyo bavugaga by'abantu akavuga ati ngenda akoresha ibitabo umuntu akoresha ibitabo sinibuka ntekereza kuri muri za rutsiro hanyuma amaze gukoresha ibitabo ngo ni rwiyemeza mimu babihaye afata umuntu w'umuturage abipakira iwe mu rugo noneho umuturage ngo yamuhaye kiraka umuturage akazajya agomba kuzajya abifata akabishyira ku ngorofani akabigeza ku mashuri byarangiye umuturage nyine atabijyanye ku mashuri kuko rwa rwiyemeza mirimo ntiyamwishyuye ibitabo byibera mu rugo rw'umuturage ibyo bintu numishije ari ibintu bikabije ibitabo bya leta bikaba mu rugo rw'umuturage agomba kubitunda ku ngorofani ngo akazabigeza mu bigo by'amashuri ibyo bintu ni ibintu bitayisoni bivuga ko leta yiyambuye bwabo za nshingano zayo kuko ni inshingano za leta zo kugira ngo abana b'u Rwanda bige ni inshingano za leta kumva rero byageze ku muturage umuturage agomba kuzafata igitabo akagishyira ku ngorofani akagishyira mwarimu ni ibintu bitayisoni leta igomba kugaruka mu nshingano zayo ibyo bintu by'ubucuruzi bakabireka kuko birimo birica uburezi mu gihugu cyacu mvuze n'ibyo by'ubucuruzi hari ikibazo cy'ubukene nacyo kirimo kibangamira leta hari gahunda nziza leta yari yarashyize ivuga ati abana b'abakene bagomba kwiga kubera ko abandi badafite ubushobozi ariko bakajya mu mashuri ndetse ishyiraho n'amashuri amwe rwose akavuga ati umwana w'umukene ariko uzi ubwenge dushyizeho amashuri abana bazajya bigamo hari amashuri amwe n'amwe yagiye ashyirwaho noneho abana banatsinda ndetse n'abanyamahanga baraza bashoramo amafaranga abana batangira kwiga abanyamahanga babona abana batsinze neza bakabajyana mu bihugu byabo kugira ngo bakomeze kwigamo noneho ba bantu bifite kandi abana babo ari abaswa badashoboye kwiga ibyo bintu navuga ko bisa ntibyabateye agashari bantu babandi bacungaga bya bigo bazamura ibiciro ugasanga uyu munsi hahandi umwana yigaga nta mafaranga atanga uyu munsi barimo baraka miliyoni imwe n'ibihumbi 500 ku gihembwe ubwo bivuze ko otomatikoma wa mwana w'umukene aho hantu nubwo ari umuhanga nta gishoboye kujyayo n'amashuri akitwa ko ari aya leta nayo bayahaye ikintu gisa n'ubwisanzure mbagena ntabwo minerivari bikiri nka bya bindi byacu bya kera amafaranga y'ishuri yabaga ari amwe mu mashuri yose ya leta ubu ikigo cyishyiriraho amashuri yacyo bitewe na gahunda zacu n'uko babyibona cyishyiraho ibiciro byacyo cyishyiraho ibiciro byacyo ku buryo uyu munsi rero usanga umwana w'umukene cyane nabibonye sinzi wenda niko aribwo nari hanze noneho uyu mwaka habaye ikibazo gikomeye cyane abana bose b'abakene kandi b'abahanga bari batsinze ntabwo bashoboye kujya mu mashuri kubera ko badashobora kwishyura amafaranga ababyeyi babo barabwiye bati reka tubajyane muri ya myaka 9 cyangwa 12 bashyizeho iyo myaka rero mu by'ukuri hegamikisi ndabona abigishamo nta bushobozi bafite icya kabiri nta nyigisho nta mfashanyigisho zirimo kandi umva umwana w'umuhanga utsinze akavutswa amahirwe akajya kuri iyo leveli hasi nabitekerejeho nsanga mu minsi iri imbere ntabwo uzasanga umwana w'umukene ntashobora kuba umuganga kandi ari umuhanga ntashobora kwiga ibintu bya siyanse kandi ari umuhanga kubera yuko nyine ubushobozi ubukene bwatumye adashobora kwiga ukazasanga rero icyo kintu kizakomeza gukurura ubusumbane hagati y'abanyarwanda ni ukuvuga ko umwana uziga agatera imbere kandi nyamara adafite ubumenyi n'ubuhanga buhagije ni wa mwana w'umuswa ariko iwabo bifite ibyo rero bizakomeza bidindiza igihugu kuko uwo muntu nta bushobozi azaba afite nta buhanga azaba afite n'ubwo bamuha mu mashuri ameze ate nta buhanga azaba afite azigagura amanota usange dufite abantu bafite ibipapuro ariko babazwa dusange abantu bari bafite ubuhanga baravukijwe ayo mahirwe kubera ubukene ndasaba leta gusubira mu nshingano zayo ikibuka igahuza neza porogaramu ifite kuvuga ati ubukungu bw'igihugu kandi tuzabwubakira ni kumenya iby'igihugu kandi koko nta gihugu na kimwe gishobora gutera imbere igihe gifite abaturage batize batajijutse ntabwo rero bizashoboka niba leta idasubiye mu nshingano zayo ngo ikore ibintu uko bigomba gukorwa se Victoire wenda hari nuko naba ngiye kure ntiwakeka ko izo porogaramu zose zihindagurika zituma abanyeshuri batiga umwana w'umukene ntiyige ntabwo byaba ari politiki ya rwihishwa isa nayo ishaka gukandamiza igice kimwe cy'abanyarwanda umwana wa minisitiri akaba ari uzaba minisitiri nubwo yaba ari umuswa umwana wa depite akaba ari uzaba depite niyo yaba ari umuswa umwana wa meya akaba ari uzaba meya uratekereza ko wenda hataba harimo politiki imbisha yihishe inyuma ntabwo najya gutekerereza abantu nka babandi bantekereje ngo filozofi behind speech ngo filozofi ngo iri inyuma y'ibyo mvuga ntabwo njye njya gushaka filozofi y'ibyo abantu bavuga ndebe ibiga ukuri guhari kugaragara
nuko abana babakire nibo bari gushobora kwiga abana bakene ntibashobora kwiga kandi ikibazo abana babakire simvuga ko ari abaswa bose ariko abenshi usanga ari abaswa kubera ibyinshi babamo bibarangaza ndagira ngo ubwire ko abana benshi usanga bashobora kugura urumogi ni abana b'abakungu ndagira ngo ubwire ko abana benshi usanga bashobora kugura izo zawe izo nzoga zikomeye zituma badashobora kwiga ni abana b'abakungu abo bana baba bafite amafaranga ni nabo iwabo batanga ibishoboka byose kugira ngo bajye mu mashuri noneho wa mwana w'umukene we ubwo bushobozi ntabwo afite njye ndareba ukuri guhari nuko nuko umwana w'umukene ashobora kwiga umwana w'umukene ntashobore kwiga njero bikaba ari ikibazo leta ikabigomba niyo mpamvu mu bubega leta ngo nisubire inyuma yongere irebe abo bana b'abakene kandi bafite ubwenge be kuvutswa amahirwe bigi kuko nibo bazazamura igihugu be kureba abana babo bakwikunda ni handi nigeze kuvuga turebe mu nyungu z'igihugu twe kureba mu nyungu zacu bwite ndabyumva ko umuntu wese ashaka ko umwana we atera imbere ariko niba umwana wawe ari umuswa aho kugira ngo atware umwanya w'umwana w'umuhanga kandi w'umukene umwana we mushakira ikindi kuko n'ubundi ufite ubuzima uzamushakira uburyo yiba umwigisha ajya mu bintu by'ubucuruzi acuruzi niba ari byo azashobora umushakire ariko ubwo buganga izo za siyanse dutekereza ko ari ahantu twagombye gushyira amafaranga ashobora kuza muri igihugu cyacu dushyiremo abana b'abahanga babishoboye kandi kenshi usanga mu miryango y'abakene.